nimba kabuze rero tujye kuryama se. Kuryama se uraryama iki? Ufite icyo ugiye kuryama se? Ese tujya kwiha akazi katafite amafaranga. Ntabwo turi bujye kwiba, ntabwo turi bujye gukora indi mico mibi, ariko tugomba guhinga. No si ikiganiro n'abaye cyane nta mafaranga. Ngambwira nawe tukugira inama nk'abantu bari hehe. Akazi se n'ikindi, akazi k'amafaranga uyu munsi bwo tutakabona, katwipanga akazi basi ko gufasha sosiyete nibura nayo izatwubaka. Ni umushinga tugiye gukora. Bino nkwereka icyo dukora. Mwaramutse neza boss. Komera. Mweze ute? Twashima. Urumva nari mbonye ugenda usa nawe wiyumvira. Avuga nti bwa n'umugabo mugenzi wanjye tushaka ko ufite ibibazo by'umugore nyine nkuko nanjye mfite. Uri abagabo baraganira urega aho babonaniye. Urinde se? Ugiye nitwa Mediator. Nanjye nitwa Emi. Emi. Nese ufite ikibazo nawe cy'umugore nyine ko umuntu ugenda. Akenshi nibyo abagabo twese dufite muri Kigali rimwe na rimwe. Stress wabuze icyo ugira afite n'umwana rimwe na bikaribi. Anambaje cyane umugore. Abagore barabuze. Suzi ko sigaye bahenze. Wewe nawe ufite? Ntawe pe. Cyaro umusore rwose. Nimbe na ufite imyaka ingahe? Sibyo byose mo kumbaza n'iby'isi papa. Urumva? Ngiye mfite umugore ako ufite imyaka 18. Nkuko twatuganira nyine nk'abantu b'abagabo. Imyaka se rega nta mugabo wisha imyaka. Ngenda ndashaje ngeze mu myaka 35. Ndashaje nubwo nanyingana. Nta mugore urashaka. Ni ikibazo. Ubuze abantu bafite imyaka 40, 50 batarashaka. Nta mafaranga arabuze. Neze kumubita papa. Urankubitira iki? Neze 35 nukubera iki? Neze 35. Isi wajyaye. Neze mugabo. Uranshaka iki? Gahore. Neze imyaka ni ikibazo. Neze umugore nicyo kibazo. Ese afande namufashe ngwino umujyane. Namufashe. Imyaka 35 nta mugore urashaka. Uri umupolisi. Burenguye. Jano. Afande. Meze neza. Ese nakoze iki se? Nta kintu wakoze nuko turaganira gusa. Ikibazo. Ndumva ufite n'umutima mwiza. Uraya hari umuntu wari wankubise, ankubise inkoni ubu navunitse ahantu hose afande. Bikara nta kanyafu kawe. Akanyafu urya mvuna amaguru. Ntabwo nyaracyo ndibikora. Ubu se ndagenda gutya uko nsetse. Ngaho. Ngora. Wicara. Afande nicari. Wicara afande. Wahaguruka uko tugakurikira ngaho. Utibeshye ukiruka. Ndakurasa. Nta kibazo afande. Ndakurasa ni ubeshye ukiruka. Nta kibazo afande ariko muturenganure pe. Nshoboye n'ugira ikibazo. Muturenganure nuko afande. Abagabo bazura ubusa koko. Nuko ntangiye gufunga. Ubusa ahantu mu kibuga banzanyemo ahantu itaka. Mwaramutse neza. Twigeze kuza muri kantine yanyu. Uranyibuka ushobora kuba utanyibuka ariko ugenda kumenya. Muri kantine yanyu nkunda kukubera umukiriya. Shanakira benshi. Yego. Nta kibazo. Mutuye muri kayitse namwe se? Ni hano hirya gato. Mutuye hano. Nese usigaye warazanye n'umukozi we? Oya ahubwo nuko nyine ariko nayo imaze iminsi mufite nuko yatashye. Ni wowe uhakora? Nese ubu ngubu ni wowe ugiye guha serivisi abantu? Yego.
bisaba harya nisanga kuri ntuze yagenda abona sinzi nimba iri kugiye Shandi kubona ari saa tanu saa tanu harya ntucuruzamo ibintu bya mu gitondo cyane cyane bya breakfast cyane. Halo afande uri kumpora iki namufashe ahubwo kanze ngufate wowe uri kumpora iki hasoni hagarara inyegero urajyana he wese uri kunjyana he udasobanura niba uri umuyobozi usobanura ibyo kandi ukagaruka ngo ntabwo byakunda wese urinde kare ahubwo kuganirwa kurwanya inzego izenze akuruzi ngo umuntu yifata nkubite ntazi icyo akora ntabwo byakunda reka umuhoye iki wowe ako ntabwo byakunda wese ubundi urinde wese urinde umujyanye hehe ahubwo ceceka Ese mugenzi wawe uramurusha iki so? Simbizi bamfate hariya ruguru. Simbizi. Jamfashe najyaga ku kazi, dore amadosiye, naringiye mu kazi. Uriki. Ese umuntu ariko naringiye mu kazi. Njye n'umwe. Buriya baduhuye. Ibintu usabwa biracyana. Yewe narigiye. Aho agiye koko abantu Yesu mudayigiye. Ntabwo bikibaho. Ko muri kongorana n'ubundi mwavuze cyane. Uri kuduhora iki? Muvuge cyane. Twakoze. Ko ndigire mu kazi abakiriya bakaba twebwe. Biriya bintu ntabwo bikibaho. Nawe uri hano se? Yose ubu nkaho wageze aho ngaho. Ise ni demokarasi. Ufashe uri mu biki? Jewe ne nigire. Baguhohote. Bine bamuhote. Ceceka ngaho turabisubiramo mu kanwa. Nari nitambutse ngiye kwirebera umwana. Kandi byihoreye. Ubu ngubu iri zuba mwatwanitseho. Mwashaka mugamije iki? Abantu bajya mu kazi murabahagarika turayicara no rwose ntabwo biri kudafana. Genda bakiriya bawe. Ceceka wese. Ceceka mu magambo wohereje hano za. Ntabwo n'umuzi cyose twacecetse. Ntabwo bikibaho. Inka n'izigikubitwa. Yewe nukubona mugenda mu nzu. Yava kugenda twacecetse. No ku ishuri barabiciye bizuba mu twica rwo tutanze abanyeshuri bagikoze. N'inka n'izigikubitwa. Umuntu nakagutangira akagukubita. Iyi ni demokarasi yande. ntabwo ngiye kubakora Bakoze iki? ikibazo mwese muri kwivuta ngo mwakoze iki urumva nta makosa mwakoze Ese twakoze. mwe muri kwivuta nese mutekerezaho ko leta twe tuzakomeza kwihanganira amafuti yanyu Ayahese kandi nta mafuti mwakoze ko tutanaziranye tutakwisa wa mugabo ubundi ruwahe mucereke buri wese mubwire icyo ashinzwe wowe witwa nde Ye nitwa Emi. witwa Emi ufite imyaka ingahe Ufite imyaka 35. ufite imyaka 35 Yego. ufite umugore Kwiyemvye ntabwo bikora afande. ufite umwana Umwana kandi ntarashaka. rero leta ntabwo tuzakuza kwihanganira abasore nkamwe abakobwa benshi babyarira mu ngo icyo ngicyo ni icyaha cya mbere ushinzwa abakobwa benshi muri society bagumirwa icyo ni icya kabiri ushinzwa Nese bose azabashaka. urabyumva Nese bose azabashaka. ako ni keza ntabwo bose azabatwara ariko nibura akuyemo uwe yaba ari kugabanya umubare w'iki w'abaheri wabo wowe witwa nde wowe Udufundisha kwihuta. Ariko dufite uburenganzira. Ubundi afande ko nta n'ikarita yawe twabonye. Yes afande twakubajije ikarita tweretse ikarita niba byakunda. Sarwa utakomeza kwiyongera ibyaha byo kurwanya inzego Ibyo ni ibiki wowe? sibyo wibuke ko na kare icyaha cyo kurwanya inzego cyakigiye kukujyaho ku makosa ufite utongeraho icyaha cyo kurwanya inzego cyo turakijyana muri mpanabyaha Afande nge nazize iki? Bunyicaje kuri iri zuba. wowe
wowe rero ikibazo cyawe kirakomeye. Wowe wasobanura impamvu watoboye izuru kimwe na mugenzi wawe mwese mwafatiye hamwe. Iyo mpamvu murayizi? Nese twabitoboye tutabizi. Ako niko mugiye kuzira. Nese twabitoboye tutabizi. Ngaho mbwira icyo bisobanura. Icyo bisobanuye n'icyo kizi ntago ari wowe. Bico nicyo bari kukubaza mwese. None se ndagisobanura nyimusobanurira nkande wapi? Ni impamvu zanjye. Aha. Izo mpamvu zawe nyene nizo turi kurwanya. Kubera ko ejo nejo bundi ubyara umwana ugasanga umutoboye akiri uruhinja agakura bimuriho agashaka kurekarama atakibashije kubyikura. Kandi waramutoboye kubera iki? Umwana ntabwo ari uwawe, umwana n'uw'igihugu n'uwa society. Icyo ngicyo nicyo ugira. Icyo nicyo uzi n'akarengane afande. Ngako nyanya ndumva ari akarengane. Bigana izuru ni ijyanye. Ibyo bintu mwebwe ari byo. Ijyanye afande Okay. uburenganzira Mwese rero nk'uko muri kumva ibyaha byanyu mufite. agurana twishyura uri butwishyura Ibyaha mufite umuntu icyaha afite ashobora kugikomeza cyangwa se akacyora. mwanya dutaye hano ngaha Uko mugerageza kurwanya inzego ejo muzanatubwira ngo gutobora amatwi niko muri bikomeze icyaha mufite. no kwambara Ko dukatira ishati nyine tugiye. ahubwo wowe naryigira waripfumuye bereka ikarita y'ibyo ushinzwe ubundi ni nacyo kibazo sha uburyo uza guhohotera abantu barimo bigenga Tuvana hakuri izuba. batangira mu nzira bakubita Kwipanga akazi biri kugenda neza mwana. uvuze Bemeye ko ndi umupolisi. ntabwo biri